Cyera impamvu bavugaga ngo nta mugore ugihene. Urgihene? Ese ugira ngo ihene bavugaga ni iyihe? Ntago nyizi. Uzi ihene bavugaga? Umugore bamaze kurya ka kantu ka ruhaya. Ka kantu ka ruhaya y'igisekurume y'ikigabogabo. Akakarya. Umuntu nakaka kamutongera. Ati ku ihene itajya yicara. Nawe ntugigira umugabo uguhaza. Icyo gihe wa mugore aramura. Urugo ntarwumva rushaka. Reka reka. Akagenda rwose ubwo abantu masireye menshi tujya tubona ntiyaba yarariye kuri ako katunga. Ubwo muri ibyo rero kera wafashwaga na nyogosenge. Ariko ubu ngubu usigaye wifasha ukajya kwivuza. Uvuze ku mitongero ndashaka kukubaza. Hari umutongero ushobora gutongera umuntu agakira yararwaye? Ego. Kubera ko warazwe uragwa ibintu runaka bya Kinyarwanda. Usa nkaho usimbuye nyokuru wawe. Ntiwabikora. Umujyi utabikoze biragukurikira. Yego. Ariyo karande. Yama ikurikira umuntu runaka. Yego. Urashobora kwiruka ukagenda mu ndege. Yego. Muragendana nayo. Aha. Icyo gihe rero tukugira inama tumaze kugusuzumira tukareba ko ari ibyo mu muryango. Yego. Atari ibirogano. Yego. Tukakubwira ngo genda mu ushake intebe nk'iyi. Yego. Ibaje muri iki giti. Wicarikeho uyu mwana wawe arakira. Wicaye ku ntebe gusa. Yego. Ngira ngo nkubwire ngo mukomeze kugenda muvuga neza mwese muri aka kanya rero ngiye kwakira umwe mu bantu batuzaniye igitabo gikubiyemo imiti ivura kandi nayo ikorerwa mu Rwanda harimo ibyatsi byinshi cyane bitandukanye ntago ari byo gusa kandi iki kiganiro ushobora kukireba ukagikurikira ku Zose TV ubakoresha smartphone ushobora kuza kujya ku Zose TV niba ufite telefone yawe iri smartphone cyangwa se ufite laptop cyangwa computer cyangwa flat screen ni nziza ijyanye n'igihe wanyarukira ku Zose TV ukareba iki kiganiro tugiye gukorana kandi cyiza harimo rero imiti itandukanye irimo igitabo cyatsitse ngo imfuruka y'ubuvuzi nibyo Ego kitwe imfuruka y'ubuvuzi. Reka gato mbanze gufungurire kuri mikoro kugira ngo tubwire abadukurikiye neza. Ego ni imfuruka y'ubuvuzi. Imfuruka y'ubuvuzi. Ego. Imfuruka y'ubuvuzi rero nabonye kubiyemo ibintu byinshi harimo uburyo bwo kuvura uburozi ibintu byinshi cyane nagiye nsoma mbona amatitire menshi ndavuga inyamara ibi bintu wabona bikora. Birakora se? Ego birakora. Ya, niba bikora rero ndagira ngo uze kugenda udusobanura mu kanya gato cyane. Hanyuma rero watangira ubwira abantu batukurikiye, batukurikiye hano live ndetse no ku Zose TV. Mu mazina nitwa Muhizi Mahanga Pacific. Muhizi Mahanga Pacific. Pacific. Haba nkomoka ibujumbura. Ibujumbura. Haba narageze mu Rwanda 2015. Yego. Mpagera ari mu kwezi kwa gatandatu. Yego. Aho rero nari nsanzwe ndi umuvuzi gakondo. Yego. Nabirazwe mfite imyaka irindwi. Yego. Ni imyaka irindwi yanjye. Navaga ku ishuri. Yego. Namara kuva ku ishuri kuko iwacu bari bafite impano ebyiri zitandukanye. Yego. Bari bafite kuvura ibya Kinyarwanda. Yego. Bakajya n'ibya medicine. Yego. Mba ndi umuhungu mu bana 12. Yego. Bagombaga kugira ngo bantuze nyogokuruza antuze uwo muco. Yabaye ngombwa ko natangira nava ku ishuri nkajya kwahira. Yego. Abarwayi bazaga kwivuza iwacu nkabari jyewe ubavura. Mbikuriramo rero. Yego. Muri make nza kugira igitekerezo cyo kugira ngo mbungabunga karanga. Ubungabunge? Mbungabunga karanga cyangwa se umuco kama. umuco kama cyangwa se ndavuga ikirundi kinyarwanda nta kibazo yego umuco kama kubungabunga yego bya bindi narazwe cyangwa se bya bindi basogokuruza n'abasogokuruza bakoraga yego nsanga ko kubikora ku munwa gusa yego mpitamo gukora ubushakashatsi mu bihugu bitandukanye Ubwa mbere namaze imyaka itanu nzenguruka ku byatsi bitandukanye bivura muri ubwo burwayi. Yego. Nahereza Kigoma. Eha. Ndareba muri bya byatsi bivura. Yego. Njya muri ba bakecuru bafite imyaka kuva muri 50 kugera kuri 80 kuzamura. Yego.
mbasha gufata agacumu ndandika. Ni igitabo cyantwaye imyaka 3 n'igice. Iki gitabo kitureba hano. Icyureba. Yego. Ndagira ngaze gusa nk'ugifirimamo gakeya anakizuminge neza ikitwa imfuruka y'ubuvuzi. Ni imfuruka y'ubuvuzi? Yego. Okay. Wamaze kukireba neza hanyuma cyo gitabo rero mbanza ko rushakashatsi muri Tanzania imyaka 5. Yego. Ndeba ko ibyo bitaba bihagije gusa. Yego. Habaga tya nibyo muri Tanzania ntibikora. Ndongera mfata indi myaka 5 njya Uganda. Mpera za Bunyoro. Yego. Mva Bunyoro nongera kugenda muri aho ziye za Jinja. Yego. Ndeba bya byatsi nyine nagomba kugira ngo nandikeho. Ariko nkakoramo wa muti nkawuzana nkawucuruza. Ngerageza kuza muri isoko baranzi nkuri bya Kinyarwanda. Yego. Mfasha abana badahaguruka. Barahaguruka se? Hari nk'umwana nigeze gufasha ntago muzi neza. Ariko hari umwana rumaze nk'imyaka 4 cyangwa 5. Yego. Igihimba cyo hasi kitabasha gukora. Ndibaza hari habagira neza batangaga amafaranga bibo mu isoko bagafasha wa mwana. Yego. Ndareba uyu mwana katari urwaye bwa medicine. Fata umwana ndamuhereza umuti. Umwana mu gihe kingana iminsi 30 umwana yarahagurutse. Ngira inama nyina ndamubwira ati rero umwana mukura hajye mu rugo ajye ku ishuri. Ubundi nta kibazo umwana aratsitswe birarangiye. Aha. Yego. Ndibuka neza ko bamuhaga hacururiza ku buna aho ngaho hacuruza ibitunguru n'ibindi. Umwana arakira. N'abandi nagiye mfasha akenshi ndi mu bushakashatsi bwanje. Yego. Simuzi ni wambwira ngo izina rye ntaryo nzi. Tuganira nimba afite bwa burwayi bukomakomeye yamarozi yamaruka amarozi aratandukanye. Yego. Niyo mpamvu icyo gitabo kigiye gifite titre zitandukanye. Nazibonye nyinshi turaza no kugenda tuziganiraho kugira ngo dusangize iki kiganiro abadukurikiye. Tunabonera kubanza kubasuhuza bari hirya no hino kandi dukomeza kwifuriza kukomeza kuryoherwa n'ibiganiro byacu twakomeje. Yego. Ubwo ndacyavuga. Nkomeza kubyigisha n'abandi. Yego. Ariko nsanga mu byukuri ntaho babisoma ari kubifatira hejuru. Yego. Bitamure gufata imyaka 3 yanjye gihe cyanjye n'igice. Yego. Fata uduhera duke nari mfite ndandika kurindaho igitabo nkijyanye mu RDB. Igitabo kiremezwa. Igitabo kugira ngo tubungabunge ka karanga nahereyeho. Yego. Na wa mwana ukivuka. Yego. Niba mubaza ngo umugombe ukora iki. Yego. Yarasomye uvura mahumani. Niba mubaza ngo uyu mugombe ubundi kera bawukoreshaga ingahe, bawukoreshaga iki, abimenye. Icyo gitabo cyo kugira ngo cyandikwe kwari kugira ngo atajyana kimwe kizaducika. Yego. Niyo mpamvu byafumye nsoma ibindi bitabo, si ibyo byarekeyeho. Hari nk'igitabo cya Rwanda Burundi. Yego. Harimo na sogokuruza bacyanditse cyanditswe n'abapadiri aza kubonamo. Yego. Nacyo wagishaka nacyo ndagera ndasoma. Mbasha kubona ngo mbese iyo kubandwa ubundi babandwaga bate. Ubundi bakoraga bite. Urumva harimo byinshi bitandukanye. Ya harimo byinshi bitandukanye nkuko wagiye ubivuga hano ndimo ndasoma nkabona ngo umuntu uvura umuntu wazanye amagara ibyo sinabasha kubisobanukirwa ngo harimo kandi umuntu uvura inyamaswa ibyo byose ntago mbizi neza. Aha harimo rero ngo nubundi buryo hari no hirya gatoya ndimo gusoma nkabona titre ivuga ngo umuntu uvura inyamaswa n'ingore inyamaswa yo kurutoki yazanye amashyira ntayi nka umuntu uvura ibibyimba bisanzwe sibyo. Yego. Harimo imiti myinshi cyane itandukanye hirya gato cyane kuko naza kugisoma cyose ni kinshi ni kinini cyane. Umuntu uvura amahumane harimo naho nabonye ngo uvura amarozi n'ibiki bintu nk'ibyo ngibyo. So dukomeje tuganiriza abatureba cyangwa se tuganira n'abadukurikiye kuri Gihozo TV ndetse n'abadukurikiye hano muri Expo aho barimo kuronshinga ibikorwa bitandukanye birimo inkweto zikomeye zikozwe mu ruhu rw'u Rwanda harimo amashakoshi kandi meza nabonye n'indi mitako hari hepfo gatoya ndaza kugenda mbaganiriza hanyuma rero ndagira ngo dukomeze tuvuga ese ko hari indwara zikunda kuboneka kandi bavuga ko zidakira hari icyo ubasha kuzikoraho twabasha kuvuga duhereye kuri iyo gusohora amagara
gusohora amagara biri uburyo butatu aha ubundi gusohora amagara bisobanuye iki neza ku muntu utumviye umvugo gusohora amagara ni kuba ibyo mu nda bigasohoka bikandara hasi none se iyo ndwara ibaho ibaho mu kinyarwanda no mu kirundi ibaho no mu ruganda rubaho yego kugira ngo ibashe gukira neza ubasha kwifashisha mu miti nanditsa ubasha kwifashisha mu miti kagenda rwose ukagira amagara hanyuma rero iyo ndwara ngiye kuva nabaho nk'umuntu utarayibona ndagira ngo tuze kwibanda cyane ku ndwara zikunze kugaragara nabonyemo umuti ngo uvura igicuri hari abantu benshi barwaye igicuri bavuga ndetse ko kitajya gikira ubivugaho iki wowe ibicuri biri buryo butatu aha hari uburyo igicuri hari igicuri cyo mu muryango yego hakaba igicuri kigitongerana aha nubundi urumva ko ari cyo mu muryango aha mbere muri kumwaduko abazungu tari waza yego harabakoreshaga byangombe yego aho ni mu Rwanda mhm mu Burundi bagakoresha kiranga aha noneho umuryango we bakazaje bafata zanka basogokuru yego bagafata inkitari yarenza amezi atandatu mhm bakaza kuyibaga bagamagara umuryango yego bakabasha kugira ngo babashe kwambaza nimba ari kiranga ubwo ikiranga ni iwacu mu Burundi yego bwangombe niyo mu Rwanda iyi wanyitwa kiranga aha bayita kiranga aha none yo mu Rwanda yo bayita bwangombe aha ego muri izo mana rero bari bafite ibyo bazambazaga nimba havuye umwe akayitongera undi aha aho kugira ngo ayishire mu nka aha cyangwa ayishire mu ntama aha cyangwa ayishire mu nyoni yego ahugaga agahita afata ati dore uyu doringangi yego derigende mufate ntakongeye kugira ibyakora ni kumunwa n'ugutongera nkuko abarokore basenga bagatongera ese mundi kumyizerere isanzwe y'amadini atandukanye uyivugaho iki kumyizerere yego nange ndi umukirisitu wow naringize ngo uyisengera wenda iyo y'i Burundi cyangwa iyo mu Rwanda nsengera muri Alliance Baptiste yego niho nsengera muri make umwizera wizera Imana ukimera n'ubutatu butagatifu yego ndabona nk'akagero kamwe umuntu nka 12 yego hari harimo ruka aha yari umudogiteri wavuzaga ibimera yavuzaga ibimera ruka yavuzaga ibimera aha muruho rero muri ibyo byatsi bimera ni Imana yabiremye yego nange yarandemye yego ariko ibasha kuma akarusho kugira ngo kuri bya byatsi bibashe kuvura undi yaremye yego benshi rero barabyitiranya ngo nimba uvura ibya kinyarwanda ngo uri umupfumu uri ikiruzi urumva kwa kundi gusebanya yego ariko iyo amaze kurwaza wa munakaza nk'iki giti mwabonya ndumva ko nta utakiza iki giti cyitwa nguki iki giti cyitwa umurinzi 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 nese kiraboneka ariko mu kinyarwanda umurinzi ni imvugo ya kivuzi ubundi bawita umuko ahubwo uwo muko ni wavagaho za ntebe za kinyarwanda yego za ntebe za kinyarwanda nizo baterekiraho bakanabandirwaho bazikwa ba uzicayeho bivuze ngo iki gito ubundi hari imbaraga zikirimo hari imbaraga zikihishemo hari imbaraga zikihishemo ubaje nk'abantu bakuru iki giti cyuzuyemo imbaraga ya mbere rwayo umutima aya mashurwe ukuyabona cyangwa se izi ndabo ubashe kuzivuguta urwaye umutima wa mutima urwaye pressure yego n'umutima w'isi yego iki giti cyabikora iki giti rero nicyo cyabagamo za ntebe za kinyarwanda hakaba misugi isugi isugi intebe burya ziratandukanye ubwiza ukuri aha zitandukanye haba n'isugi aha ya indi idafite ubusembwa na bukeya aha idafite amagaragamba yego hakabamo n'indi nanone idafite iki intebe idafite amagaragamba niyo isugi bayitaga isugi aha wa mugore aha utaba usame ndazikuramo aha yabasha kugenda akayicaraho akanywera umuti iki giti ngira iki indabo zacyo akazivuguta neza akanywera kuri ya yicaye kuri ya ntebe yamara kunywa kuri yicaye kuri ya ntebe akanywa kuri wa muti ako bita agakemanyi cyangwa urwuho yego cyangwa urwuho akanywa izanda nimba ari ayisamye ntiyongere kuvamo
bivuze ngo umuntu dukurikiranye muri iki kiganiro ufite icyo kibazo kuri ubu nabwo byakora cyangwa byakora birakora rwose iki giti kukibona iki iki giti yes cyarakoreshejwe kuva ku mwaduko w'abazungu wibanze ku ijambo rivuga ngo cyarakoraga ngo cyarakoreshejwe kuko ntago gikora kirakora yivuze ku mwaduko kuva kuva abazungu bagera mu Rwanda yego cyangwa bagera mu Burundi basanze igiti gikora mbere yuko imiti tubona kuri ubiza bivuze ngo hari ibimera byo mu Rwanda byakoreshwaga muri icyo gihe ahubwo baranabifashe yego barabyimukana eh bamaze kubyimukana baratwibye niyo miti batuzaniye eh bakora mu muri ya miti noneho twebwe akaranga kacu cyangwa umuco wacu eh akaranga ni umuco eh ni umuco turawo tushira ku ruhande yego nyamara iki giti ufite kibazo cy'umutima cyangwa ufite muri icyo kintu icyo giti cyo bakoreshaga yego yenda ugeze nkaho mvurira ibya kinyarwanda yego izo ntebe zose muzagerageze muze munsuri zirahari nzabereka muri izo ntebe zazindi zimaze imyaka ni imyaniko yego uzure uko bazikoreshaga ufotore urebe muri za ntebe zibone none se ntekereza ko kubuzitunze bishobora ko bifitanye isano n'ubuvuzi ukora hari umuntu ushobora gukora ugaho umuntu ugakora ruko yiceye muri iyo ntebe se nakubwiye biterwa hari uburwayi bwa kinyarwanda ndavuga nyine ubwo burwayi bubaye ngombwa ko buvugwa mu buryo bw'Ikinyarwanda ari amarozi tugasanga na amarozi koko cyangwa nibyo mu muryango agomba kwicara kuri ya ntebe bivuze ngo umuntu dukurikiye ushaka kufita icyo kibazo cyangwa se afituwe baroze akuganye wamufasha ego yaba herere Kampala nta kibazo aho yaba ari hose abashije aho yaba yaba ari muri Kenya nta kibazo yaba ari Tanzania nta kibazo ego abadukurikiye bari ku migabane y'Uburayi n'ahandi hose muri Aziya haba hariho rwose hariho nabanze uko nibaza iyo uri umuganga Gende byo makaya nge maze gufasha abantu 12,500. Urababarura? Ndababarura ko ndabandika. Eh. Nimba abona avuye mu Bugande ndabandika. Iyo uvuye umuntu ntakire wenda yari yizeye ko ari bukire umufasha iki? Nkurikije mu ndwara z'amarozi. Yego. Ego sindi imana. Yego. Sindi imana. Ariko akeshi ku ndwara z'amarozi nisuzumi. Hari abantu badukurikiye ku Kiyozo TV barimo batureba bari ku migabane yo hirya cyane kure ya Afrika. Ushobora kubasha kumufasha ari kure yawe cyangwa ntago bishoboka hariho mu buryo nka wa muntu urwara cyagicuri yego muri za ndwara za kinyarwanda ushobora gufasha ukamubwira ngo aha kino giti yego cyangwa ukamusunikira kano gatabikwa nabo hanga byagezeho akabansha kwishura kino gitabo akaraba rwaye cyagiti kiri hariya nyine ego abashije yamara kukibona kirahari kuko barabyimuye babitwara iyo barabitunganya bifashwe neza ariko twebwe birimo biracika ariko urumva ku buryo bwo kukigeraho ku bantu nkabo babivumbuye mibanga ntago vuba bworoshye nakubazaga niba wenda nk'umuntu uri kure hari uburyo ushobora kumufasha kumuvura atiri waza kukureba hari uburwayi bumwe dushobora kumufasha mu rwego rwa spirit hari n'ubutakunda hari n'ubukunda kuba yabashije kugira ngo anywe muti hari uburumbu rya kinyarwanda hari uburyo burenga 30 hari uburwayi buza bukagufata giturumbutsi bitewe n'imiterekero y'iwanyu yego n'imibandiro kubera ko warazwe uragwa ibintu runaka bya kinyarwanda usa nkaho usimbuye nyokuru wawe ntiwabikora imugi utabikoze biragukurikira ariyo karande yama ikurikira umuntu runaka yego urashobora kwiruka ukagenda mu ndege muragendana nayo icyo gihe rero tukugira inama tumaze kugusuzumira tukareba ko ari ibyo mu muryango atari ibirogano tukakubwira ngo genda mu ushake intebe nk'iyi yego ibaje muri iki giti wicarikeho uyu mwana wawe arakira wicaye ku ntebe gusa yego kubera ko yarayirezwa yicayeweho yayicajweho ntago nafakangurigeho rumwe njyewe nari mfite nyogo kuriza ari umupfumu yego yantumaga imiti uko yabikoraga akamwicaza kuri ya ntebe mu gihe arwaye ya myuka mibi ariyo cyatumye njya gukora ubushakashatsi yego bituma mbishyira no kumugaragara kugira ngo bitazima yego ngende ashobora gupfa ibyo naba mfanye bikagenda icyo cyatumye mwemera kubibumira he yego mu bitabo mu gitabo yego ayaya ntago rero byoroshye ngira ngo nkwibutse neza yuko turimo kuganira cyangwa urimo kutwumva bitewe nuko ari muri kagurisha ry'ibikoresho bya Made in Rwanda
sibyo gusa kandi rero ngo twahuriye n'uno muganga udufasha kuba yadusobanurira bimwe mu biti by'ibimera mu Rwanda iwacu bikubiyemo imiti itandukanye nkomeza mwese mbifuriza kugubwa neza aho muri hirya no hino ku isi nifuriza ndetse nabo turi kumwe hano muri Expo gukomeza kugubwa neza nkubwira ngo nawe nikaze muri Made in Rwanda by'umwihariko mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge twakomeje tuganira n'uyu muvandimwe urumva ko ashobora kugufasha aho waba uri hirya no hino ku isi by'umwihariko bamwe baroze bamwe barwaye indwara zidakira namwe abandi bose mwaba mufite indwara zitandukanye hanyuma tuvuye ku burozi twimukiye twavuye ku gicuri tujya ku burozi tujya ku indi ndwara y'ingenzi wenda ikunda kugaragara mu bantu ubasha kuvura ni iyihe hari indwara zimwe zikunze kugaragara cyane cyane mu bana yego cyangwa no mu bantu bakuru ugasanga abana icyo twakwita ugasanga umwana afashwe n'ibintu byo mu muryango yego ugasanga irirwa yerera ehe akesha ugasanga ise numugaga numukire afite byose ariko ugasanga umwana arirukankira mu ibarabara yego kandi ari yamize mu muryango yego ari cyo bitirwoho ugasanga amwe mu bagabo bataye ingo zabo kandi ari kubera iki Urwohoho. Eh, hakaba n'abagabo bakunda abagore. Umugore akamukubita icyatsi cy'inzaratsi. Agatura urugo rwakomoka. Turutse na za nzaratsi. Nabyo bifitanye isa. Noneho bivuze ngo ba bantu bakunda kwirira gatunda dore ko ariryo jambo rigezeho bagakabye cyane nabyo bashobora kuba barabirozwe. Reba kurya gatunda ugasiga abana babiri. Nibongere kurya ugahera mu gatunda. Uyu ariko bimenyekanye cyangwa bimenyerewe yuko ari ingeso karimano. Sabwa ari ingeso. Naga ari ingeso. Urugore nduguhe. Cera kandi wagenda ukabaza n'abantu bakuru. Cera impamvu bavugaga ngo nta mugore ugihene. Urya ihene? Ese ugira ngo ihene bavugaga ni iyihe? Nago nyizi. Uzi ihene bavugaga? Umugore bamaze kurya ka kantu ka ruhaya. Ka kantu ka ruhaya y'igisekurume y'ikigabogabo. Akakarya. Umuntu nakaka kamutongera. Ati kwihene itajya yicara. Nawe ntugigire umugabo uguhaza. Icyo gihe wa mugore aramura. Urugo ntarwumva rushaka. Rekareka. Akagenda rwose akira. Ubwo abantu masireye menshi tujya tubona ntiyaba yarariye kuri ako katunga. Ubwo muri ibyo rero. Cera wafashwaga na nyogosenge ariko ubu ngubu usigaye wifasha ukajya kwivuza uvuze ku mitongero ndashaka kukubaza hari umutongero ushobora gutongera umuntu agakira yararwaye ego nk'urugero uwuheze urugero biterwa n'ibyo yarwaye iyo biterwa nk'ubwo yagize ati nimba ari nyabyinshi zamufashe zikamujuje ngo ni nyaki nyabyinshi mu kinyarwanda ndagerageza muri cya kinyarwanda hari nyabyinshi ariko mu giswahili ni nyabingi ariko mu kinyarwanda kuri bari abasogokuruza bacu babandi aribo tuvuga bagize akaranga yego hari abayitaganya byinshi aho ni mu Rwanda yego urumva ndakumva cyane abandi bakayita nyabingi urumva ko yango nyabingi imenyekane mu Uganda imenyekane muri Tanzania hanyuma se banza ni imana yari iriho ubanza umfashe uyu muntu wari yako kantu harya ngo nako kuyihehene ko mbona abanazikunda kubibage bakirinda yahene y'ikigabogabo isekurume noneho umuntu agiye mu kabari bakakamugaburira bamukozeho ari nk'umukobwa cyangwa ari umugore umugabo se weyemereye kukarya nyuka mutera ikibazo umugabo nacyo ikibintu umutongero rwa mugenzi umugabo agasamuye nta kibazo ariko umugore ariko umugore we aramutsakariye nk'umuntu akamutongera bafite isambu bapfa bafite umugabo bapfa bafite urumva benshi bashwana kubera bafite kubera iyi nda ariko bakakamu iyo aje twebwe rero dufite wa muti tukakamurutse hari n'uwo bita kampururu Akamururu. Mumfasha mu Kinyarwanda nago. Nta kibazo. It's okay. Hari n'abantu badukurikiye bari BJ Burundi. Nabo reka tubasuhuze tubifurize kugubwa neza. Mbonereho n'umwanya wo kwifuriza wowe utameze neza mu buzima bwawe busanzwe bwa buri munsi. Ndakwifuriza ko wamera neza cyane cyane ibyishimo buriya ntuzagire ngo warundu uzabiguha bizahera mu bushake bwawe ku giti cyawe
ubiharanire kandi ubigereho ntago ibyishimo ari amafaranga ntago ari ibyishimo ari kubyina gusa ahubwo bihera mu mutima wawe twakomeje n'ikiganiro intego yacu tugendereye no gusobanura abantu uburyo imiti yacu yo mu Rwanda hari ibimera biri mu Rwanda kandi bivura sibyo ibi nabyo rero bifitanye isano na Made in Rwanda ndetse turaza no gusoza tugana ku musozo twifuza ko ababifite nko mu nshingano zabo barushaho kugenda nabo babyamamaza cyane kugira ngo bikwire isi ndabiswa abantu benshi bari hanze bavurirwa mu Rwanda ariko nanone ntago biragera ku rwego bikwiriye kugeraho sibyo turaza ro kugira ikintu dusaba wenda ababishinzwe bakuri iki kiganiro aho ngo muri office wari wicaye uraza kugenda nawe ugira inyunganizi wazaha abavuzi bacu bavurisha ibimera byo mu Rwanda none se nkomeje kukubaza ndumva twaganira ibintu byinshi ariko nanone ndagira ngo tugaruka inyuma gatoya sibyo hari indwara nyinshi cyane bavuga ko zidakira urabyemera cyangwa ntago byemera iko ziriho zirari zidakira na urabizi ego ziri ariko zishaka ya miti urugero nka sirimu ntiyakira sida yego nka sida ntiyakira aha ariko haraho umuti wabonetse aha eh kugira ngo wirinde yo sida ni ugusanga Yesu wenyine nujye gukunda ya matunda wavugaga ehe kuko kwa Yesu humutura hari abantu bagize ingorane se baka baramaze kurya kuri ya hene bakabatongera wabafasha bagakira bamaze ubicagure kuri wa muntu wamaze kwandura sirimu akagira ibyo kwandura sirimu ndabwo ndikuvuga sida aha kuri babandi nyine ashaka kubyikuramo wa wundi uvuga utari kuko nanjye ndananiranye jewe ndananiranye gashaka kubyikuramo ejo bikanga urugingo rwarananiye araza tukamurutsa rwose twamara kumurutsa kongera gaterera akabatuza umutima akaba smart rwose akongera rwose akajya mu rugo hanyuma se wenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ni ikihe cyifuzo wageza ku bantu bashaka kuba badukurikiye bafite mu nshingano zabo kubafasha jewe nkurikije mu byo nanditse kuko nahereye muri Kirehe yego n'igitabo urasanga cyaranditswe muri Kirehe yego nibanze muri babandi koko mu by'ukuri badashobora gutuma umuco wa Kinyarwanda yego mujya mwumva ngo ikibungo ngo koko ngo hari abahanga hari abagenda no kugatari warabyumvise bagenda hose koko cyangwa barabeshya nibabeshya Nago babeshi cyangwa na ugenda ndakurahiye ntibabeshi na urabizi se ugenda ntibabeshi oya tubwire ntacyo wabona nyigishe technique sinzongera gutega ntajya ndi umunyenga nimburu umuragwa nimburu umuragwa agataruka gendera ugiye kwaha imiki aha aho ndashobaye kugera iri kuri cyane ariko agataruka baho agataruka baho uvuze ko kagendera ugiye gushaka imiti ntago agagendera utembereye se nimbuje gushaka umuti ni wowe ukagendera waje gushaka umuti waje gucisha waje gucisha nk'icyo uzajya uvuza bya Kinyarwanda aho ngaho niho ubasha kubona kadifuti nigeze kumva umuntu avuga yuko hari imiti ishobora gukoreshwa ugatsiri ku muntu ntarugwa bibaho ego urabikora se none se ntiwabibonye no mu gitabo nyine umaze kuvura umuntu uramukirika oya utamuvuye satarwaye umuntu ashaka ko kwirinda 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 biruta kwivuza ego umuntu ushaka kwirinda utarwaye we wamufasha ego turamufasha tukamukirika ego neza kuburyo bamuruga ntibifate ndakurahiye baguma bitamikano bigapfa busa ndagaruka ku rubyiruko cyane cyane ku bakobwa bagumiwe ego bashaka kuba banatureba muri kino kiganiro baba bararuzwe mu buryo butandukanye hari ikintu wabafasha ndabivugaho mu mirundi yenda itatu yego kuko ntago najya kubisigura ushaka icyo gitabo urashaka kuzuka gisoma harimo byinshi hariho umuntu ushobora kuzingwa nibyo wabo mu muryango yego muri byo bintu byo mu muryango yego urabihunga ukajya muri ukajya mu mayetaje yego ariko byo bikama bigukurikirana yego ubu dushobora kumuzingura atari mukecuru ariko yego atari mukecuru mukecuru ni iki se kandi mukecuru nese nimba umuntu ageze mu myaka 50 yaramaze ntabwo ashaka gukira se nyine gukira akaba hakize atarwaye kugumirwa ni kugumirwa ntushake ndabyemera ibyo cyangwa kudashaka none se ntabwo mukecuru yashaka yashobora gushaka undi musaza none se nyine yashaka gushaka undi musaza bivuze se
bya bintu bishobora kuba bikura ku buryo bitavurwa ubwo narimbyitiranyije nushika kubyara ni wabuze urubyaro bavuze ushaka gusa rwose yaragumiwe kubera bya bintu byo mu muryango nyabyinshi ibitega ibyo byose nyine byo mu muryango hanyuma kandi reka nongere nyuzemo gatoya nkwibutse neza yuko kuba mu bino sound nuko turi mwe muri kagurisha rya Made in Rwanda ari nayo mambo turimo gukora kino kiganiro gifitanye isano n'umuco nyarwanda ndetse n'ibimera iwacu hano mu Rwanda urakomeza kudukurikirana rero hano mu itente muri expo imurikagurisha harabazanye bamurika banagurisha ariko hari n'abarimo kumurika gusa hari mu nziza hari inkweto nziza hari amashakoshi meza n'ibindi bitandukanye urakomeza rero kubana natwe kandi ku Gihozo TV ushaka kujya online ukaza kuba ukurikiye ibi biganiro bitandukanye ni mu kare ka Nyarugenge rero by'umwihari ku murenge wa Gitega twakomeje twagiye warurimo tuvuga ku bantu bagumiwe wambwiraga ngo urabimbwira mu byiciro bingahe bitatu umaze kumbwira bingahe hari byiciro bitatu hari kirogano icyo ni kimwe cy'akabiri hakaba igitongerano hakaba nabazingwa n'ababyeyi babo aho babazingiye bakabambara bakabyibagirwa wa mwana kugira ngo afite amashagaga kera abakecuru baricaraga bivuze ngo umubyeyi wawe hari gihe nabyikora avata umwana wanjye atazagira umurebiri atazagira atazagenda muri ibingibi ejo agatekereza amashuri wa mukecuru akicara akagenda agafata ibyo afata akamushyira nkajya hejuru ejo no akabyibagirwa ubwo sibyo bintu ubwo akamwambara reka nkubaze ikibazo ibyo bintu ntago biba ari uburozi ibyo ko yese uburozi cyo bavuga ko ari umuco asubwo ibyo byari biri mu muco byari biri mu muco byakuwemo ariko yutaye umuco ubupfuye ntago utumuco utumuco none se urambwira ko niba ushobora gukora ibintu bizinga umuntu ukamumanika ahantu cyangwa ukamwambara ibyo babikoraga ibyo babikoraga akabikora avuga ati umwana wanje ari ku ishuri atazagenda murindi nyine ikibazo nibaza ibyo bintu ngo sukuro ngo umuntu ntagari ukumuraga ibyo babikoraga ni nka security yenda reka tuvuge byari family byari nka family y'icyo gihe byari nko kugira ngo ugabanye urubyaro yego kwari kugira ngo muri ibyo bakoraga numva nakubwira ngo ni mice itatu yego Murangira tatatu rero ni iki? Noneho rero hakaba nibirogano. Ugashobora nk'umukobwa kitwara nabi kuri nyirabukwe. Tiwa ntwaye umusore wanje urananzuzugura. Yarangiza akamwemeza nawe. Aha. Nubanga ukavuta indi bumwemeze. Ndibaza ntibeshe dere wa mwana n'uyu nguyu. Niwe wavuye. Ndibaza wa mwana avuye sinzi n'uyu hashize ni gihe kinini tudaheruka. N'uyu mwana waruri hano ahangaha sinzi ukunaje. Yego. Niwe wavuye. Yego niwe navuye. Kandi cyo gihe bari barazengurutse kandi ni bya Kinyarwanda. Bari barafashe itaka ryo kwirimbi by'amazi yo gukaraba bayahereza umwana akiri agahinja umwana ntiyongera guhaguruka. Bivuze se ngo ayo mazi wayafata wese akayaha umwana byamugendekera gutyo cyangwa bikorwa n'abaruka. Ushyiramo ibikorwa n'abaruzi nyine byende byo gutongera. Icyo nafashe nta kindi nuko yagiye agura igikoma nshyiramo umuti nshyiramo umuti araruka aci ibyo kurogora umwana arahaguruka ntabwo byoroshye rero reka duse nk'abagana ku musozo w'ikiganiro cyacu ariko tukibutsa ko wowe ukurikiye Gihozo TV uyu ni umwe mu bantu bashobora kukuvura kandi bakoresheje imiti nyarwanda ntekereza ko unavura mu buryo budahenze buriye uburwayi buhenda bitewe urugero hari nko mu rugano byo bangwa ibyo bitatura wansisiri wasajya akenshi hari uburwayi udashobora kureba umuntu amazi imisi arwaye yego ukaba wamuvura kuko nta kintu afite ukabanza mbere ya byose ukumva ufite mbere ya byose ni ukubanza kumuvura yego kuko hari uburwayi iby'ikiguzi bikaza nyuma iby'ikiguzi biza nyuma ariko ugiye kushaka uburwayi ubuse nahura n'umurwayi ufite umuti yego mbanza kumuvura amafaranga akaza nyuma nka wa murwayi ufatika ushobora kugenda buca mu nzira ngasanga umuntu arwaye ihembe yatambutse aba bantu njya mbona bafite ibirenge bibyimbye by'imidido urabivura by'imidido nabyo urabivura yego turabivura bigakira ariko birya byo umuti wabyo urahenze urugero nguye nk'urugero rumwe urya muti nk'ubu ngubu ahantu twabonaga imiti cyane korona itari yatera yego nabaga ndi Kampala hafi umanutse neza hafi ya jagwa ehe ya jagwa niho navuriraga yego
nkavura mu gikubo ku muryango wa 26 ariko arwaye ya midido kwa kundi ikirenge kikabyimba ariko wakanda ugakanda ukumva ntababara bivuze ngo noneho ikimera kivurira indwara kiri Uganda icici kiba Uganda ntago kiri mu Rwanda ibindi ba muri Nyungwe e muri Nyungwe ibindi ba muri Nyungwe muri amashamba atari yagera gute atari yakomwaho ariko mwiga kubera duhere na Tanzania aya ya niyo mpamvu dupakira ya miti imwe tukajya kuyikura tugenda tuyikura tukayihererekanya tukayihererekanya hari igiti kimudashobora kubona ariko ibifite imbaraga nyirizina bya byati nyirizina nk'ubu ngwe nk'urugero nk'umwe Uganda ntwapfa kubona umugombe w'amahumane bino by'amahumane harya amahumane ubwo ni bino amahumane bya bindi bishesha ku mubiri w'umuntu nk'ubu nko mu Rwanda igubyo Igubyo. Hari igiti bitigubyo. Iriyo gubyo muri iryo gubyo akenshi aho bikunze kwera ni Uganda na muri Kongo. Yego. Ariko abavuzi gakondo bagenda bahererekanya. Yego. Bagenda bahererekanya. Yego. Iyo tuvuze nko kurwinjirire. Ese urwinjirire abantu bajya barwaza abantu biheri. Ugasanga umwana akiri akayoya mu gihe atari yabasha akiri mu kirugo atari yasohoka. Yego. Sinzi uko babyita atari yasohoka. Noneho umuntu akaza ari mu mihango. Igihe uzajya ujya gusura uruhinja rutari rwitwa izina. Ujya ugenda nimba uri umukobwa. Yego. Cyangwa se uri umubyeyi. Yego. Ujya ugenda umusigire nk'akantu k'akadodo umwambike mu kaboko ataka musige bigenda gute yutaka musige uri mu mihango arwara urwinjirire yego komana arwara urwinjirire tuvuze rero mboneye hora no kubwira mu bankurikirana urwo rwinjirire turaruvura rwose wa mwana agaci yaba ari mukuru cyangwa abantu bafite amawoperi yego nkuko ubona dukora amavuto yo kwisiga yego we ntubona ko no kwisura yangira nari bihere birose oyo urabona se urugo n'imyotso gusa iyo myotso nayo bayinyokeje sinzi ibyo bashiragamo nanjye nari muto ntago mbizi ngo ninyogokuruza ataranabonaga apfa kubipfumagura yarafite imyaka nk'120 yego niyo mpamvu yusomye kino gitabo usangamo ya miti y'urukorano kandi ni imiti nakoreshejeho ubushakashatsi atari bya bindi byo kugira nimba nk'umuti wavuye umwana hari abandi barwaye nk'uko yego bakaje bakavurwa bagakira. Yes. Sa ntacyo rero reka tugane ku musozi w'ikiganiro cyacu tugushimire kuba waje gutanga cyangwa se kutwibutsa yuko hari ibimeri wacu bishobora kuvamo imiti itandukanye hanyuma umuntu wese wabakurikiye ikiganiro kandi yumva yakugana kugira ngo umufashe yakubona kuyihe nimero wandika 0708 0708 93 8 504 504 reka tuyisubiremo 0708 93 n'umunani umwe cyane 82 umunani ni umwe 0708 umwe 93 9 8 504 dekaro tubashimire mwese mukomeza kubana natwe mu biganiro bitandukanye nibutsa abari hano hafi ndetse n'abari kure yuko ahangaha turi ni mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega mwimurikagurisha rya Made in Rwanda ahangaha rero twasahuriye n'uyu muvandimwe uvura mu buryo akoresha ibimera byani wacu mu Rwanda ntagakoresha ibindi binini ntagakoresha ubundi buryo na bumwe ahubwo akoresha ibimera reka tugushimire nayo wabanye natwe ukore subscribe kandi sharing hirya no hino nimero wayumvishije uramutse ukeneye kwagufasha yaza gufasha rwose muri ubwo buryo bye bye ciao ciao.